Ubukene ko bunyishe, ko mbigenze none? Nta muntu ndimo amafaranga arahari. Kandi wa muginga manza ndimo amafaranga. Uretse njye kumwishyuza rwose, njye yaziye ibintu byo kunyambura. Sha, reka nze ngende, ibi ntabwo ari byo. Barashaka gusenyuka mpaka tonga umwami w'imirongo. Ega burya bwa kera. Amafaranga yarabuze muri iyi minsi, ni ukugenda umuntu. No muri iyi minsi bumeze nabi. Amafaranga nari uyu munsi ndayakura hera? Umugore n'abana bari kuririra mu nzu. Nibutse ko hari umutipe undimo amafaranga. Reka ngende, nataya mu munsi turabonana, anamugurije amafaranga yanjye ngo azajye agenda yirire, ngewe nzari nyicane n'abana. Ahubwo reka mpite ngenda. Sawa mani, umusa nose murajyayo? Samani ni umuntu undimo ideni ngiye kwishyuza, mani. Akumara ntajya hari umuntu undi mideni nose, uwo muntu kuri mideni ni? Sa ni Ernest uri ndimo ideni, mani. Ernest? Rene. Shora muginga mani, uzi ko nanjye ndi mideni. Yezu kwigara amanuka shyurungi uri kurimo ni mani, tugende tujye kumureba. Tujye Wawe. kumushaka, mani. Tugende. Reka tuduhagaze hano. Ariko se mani, wowe uriya mutipe urahazi? Shimani wawe ni mu nce zigiriye ahari manzi ari iwawe. Ese turamenya gute? Ariko byanze bikunze tugomba kuhahiga mpaka igihe tuhaboneye. Uretse ni ukuhayiga neza gutya, ngenda bizi neza njye amafaranga yanjye namugurije ntabwo yayanjyana kuri yanjye ndebera, urumva? Kuko nimufata ndamupfunyapfunya mushyire mu itiyo y'amazi, ku buryo amazi azajya atambuka neza fresh, abantu bakavoma. Uriya mujama yesu unzi njye, uriya mujama kuri njyewe niwe umwambi mu kibiriti, uretse wowe ndamukorera. Ahubwo mani tugende, turi gutinda. Tugende, mani. Tugende, bro. Mwese kwa Rene ntabwo wandangira, mani, ko mushaka? Rene se? Rene mani we, dore mara hirya bakata mara hirya. Nyine bahita babona nyine. Wowe genda ukoze nyine, bumva bahita babona nyine. Ese bro, urakoze kundangira, mani. Hello? Ni sawa nabi bro. Asubiri kunyishyuza amafaranga aka kanya, abantu mwese baradura munyishyuza, ubu ni wa mbere nta nambuye. Ubu ni njyewe nishyura umuntu hashize nk'amezi nk'atanu cyangwa ane. Wowe uzabipanga uzaze kundanzaguha umunsi, kandi njyewe unarebye nawe ndanakwambura ni Jesus is Lord. Urugo ni akazi kakambanye kenshi, ubu kuva mu rugo byaranze. Iyo nyagwaye ngo ni nyuma y'iminsi 3, iminsi 3 hakaba haciyeho icyumweru, kandi nkaba nimereye nabi. Urajya wumva urare koko njye tuzi sabwo n'ubu bwanyine ntarebe, reka mpigira ahandi. Yes bro. Ni sawa. Salamu musi. Ni fresh tu. Cyane hose bimeze bite, mani? Shaho ni wakitu. Nuse twadukere turi ngo kuna Nta njyaho. twadukiri natwo mfite. Natwe ufite? Natwo mfite, ntabwo ndi kubona ukuntu noroka igipangu muri iyi minsi mujye gukorera ubukire. Nabwo musanze nicaye hano ntegereje umusiti uje kundeba n'iki n'iki. Mbana n'ibiraya hano. Nabwo ntabwo mwari kunsanga hano pe. Ariko uzatwishyura. Asimana igihe nimuranesha n'umutwe n'ukuntu muri kunsakuriza, nimurana nawe nta nawe nzaba. Ariko ufite ikiyo cy'imisumari mu mutwe. Oya, ubu njyana nabivuye. Umva mani, rero ngiye nakugira ngo ngiye unyishyure, ahubwo reka ngukorere akantu Mwari ruhande. bigakoze. Agakisi.